Ni umuhanda winjirira ku muhanda wa kaburimbo Musanze Cyanika ahitwa Karwasa, ukanyura mu bice bitandukanye by'umurenge wa Gacaca, ukongera guhingukira ahitwa Butare. Abaturage bavuga ko wari warangiritse. Amazi gari garawucukuye ari ibisimu, ku buryo utatega n'umunyonzi ku kagare uri umudamu nanga uri n'umugabo ufite ingufu nkeya ngo bishoboke kugenda, kari kugusimbagiza, kakagusimbagiza ukagerayo wagize ute, wavunaguritse gusumbya uko wari ugize ute, uko wari uri. Waba wambaye agapantaro kawe keza ugasakuza icondo, ugasanga ibintu byakuzambaye. Abantu bo ku ishyamba bazaga gufata ibijumba hano bikabagora, natwe kubigurisha bakaduhenda bitewe yuko bari gutegana n'uko ari mubi. Kuri ubu imirimo yo kuwukora imaze ukwezi itangiye, iri gukorwa cyane cyane n'imashini zirimo no kuwagura. Uyu muhanda ugera no ku kiyaga cya Ruhondo, abatuye Gacaca bawitezeho iterambere. Inyungu rusange mfite kuri uyu muhanda yuko bagiye kuza abo ku ishyamba bakaduhereza igiciro kizima, kuko bari kunyura ahantu heza. Uyu muhanda bamaze kutubwira yuko ugiye gukora ikoni hano ukagera ku kiyaga. Abakerarugendo nibagera hano, niba mfite kamara bazayigura ku giciro cyiza, bitewe yuko ari abakerarugendo bazaba bahaje. Ukuntu hari uruzungu ni uko tugiye kubona uwo muhanda, icyo ushaka kikakugeraho iwawe mu rugo, cyagiye cyo kugenda uri gusimbagurika ibyondo bikahava. Ku bijyanye n'uko twajyanaga ibyo twejeje ku isoko, twashyiraga ku mutwe tukikorera kugira ngo tugere ku isoko, ariko kubera ko dukorewe umuhanda, gufata akagare ugashyiraho ibyo wejeje ukabijyana ku isoko byakoroha, cyangwa n'imodoka se kuyitega ikaba yakugereza ibyawe ku isoko biroroshye. No kuba waba uri nko kubaka ugashaka urwondo cyangwa amatafari, imodoka kubikugereza mu rugo byakoroha cyane kubera iterambere tubonye. Biteganijwe ko uyu muhanda uzuzura mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'ishami rishinzwe ibikorwa remezo n'imikoreshereze y'ubutaka mu karere ka Musanze, Sebasore Java. Kugira ngo uyu muhanda tuwushyizeho imbaraga zidasanzwe, turashaka ko urangira kuko uri mu mihigo, turashaka ko urangiramo hagati mu kwa gatandatu, ntabwo uzageza mu kwa karindwi utararangira. Rwose tuwusura umunsi ku wundi, kandi na rwiyemezamirimo arabizi, turashaka ko urangira vuba na bwangu. Umuhanda Karwasa Shashi Kiguhu Butare ureshya n'ibirometero 14.6. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga ko ibikorwa byo kuwukora ari byo gushyiramo itaka ugatsindagirwa neza. Patience Ishimwe mu karere ka Musanze.